Umva nkubwire rero. Yego. Nzakugurira agakweto nisubirayo. Gatwika. Ariko mana, shashiri ubu siko nzatuma ngukunda cyane wowe. Erega ndagukunda. Sha ndagukunda n'ukuri. Sha nanjye ndagukunda n'ukuri. Ariko urabona ko mba nambaye neza. Numiwe ahubwo nzi ntabwo bazakuntwara we. Nta muntu wakuntwara wana. Ibaze pe. Urabizi ko ari we number one. Ni ukuri pe. Nta wundi nagusimbura. Nanjye nta muhungu wundi uzagera ugusimbura mu buzima bwawe. Umva rero. Ngiye kugutembereza. Ngiye kukujyana muri hoteli. Umva ugiye kurya ubuzima bita amafaranga my friend. Ariko se aho waragiye uhita ugenda uyihorana amafaranga gutya. Umva nkubwire. Ko mbona ubuzima bwawe bwahindutse. Gerega nakoraga muri banki nuko utabizi. Birumvikana umuntu ukora muri banki se ntabwo byabura pe. Ntabwo nari narabikubwiye ariko njye nkora muri banki. Yewe sha gusa wambaye neza biraguseka. Umva naciye ku bakobwa bose bararangara. Maze rero bakuntwa mba. Ewana buri wese yifuzaga kumvugisha rero. Maze pe. Ariko nabaciye amazi wa. Ntabwo usundi rero. Maze utankunze ugakunda abandi. Reba nk'igihe tumaranye. Ndakica iyo kabona kanyambitse ubusa n'imyenda yanjye nagatije gusa. Kandi wasanga akubwo birifuza gake. Twaganira kumva harya tukanywa ubundi tukitahira ubundi kukubona byonyine urumva binampagije tu. Okay. Ntaribi hariya hari ahantu hari bare usibye ko nyine iribe tutaba dukwiye no kwijyamo dukwiye kujya muri za zindi zirenze nka convention. Yewe bigashashiri waragize pe. Ko naho ndagutembereza ubwire bashyireho agakoko muri convention. Uje umva gutyo ariko ntabwo mpazi. Okay, ndahakujyana nugira ikibazo. Okay. Ndahakujyana. Cyane rwose. Erega umva nkubwire. Maze iminsi naragiye nari ngukumbuye bimwe byo gupfa. Niko amakuru yawe. Nyine ni meza. Nubona ngiye nkutiza imyenda navanye Dubai nkaba nambaye ubusa uba wumva wibaza iki? Nureba n'isaha bamanyeho ukabona nambara ubusa kora amavugiza vuba kuramo kana wambabare kuko se abahungu bimbwa gutya noneho ndakubwiye ngo kuramo bani waretse kuko basi nzayiguheje. Oya ndakwiyamye kuramo vuba fata sha none se basi gira vuba ariko. Ariko si ibi ni ibiki ndi kubona wa muhungu we nagira vuba munamukije ibyanjye gira vuba ndumiwe none se ubu waretse umupira nzawukuzanira gira kuramo none se waraba kuramo ariko urambwira ibicyaho ese ibintu wanyemeragaho ibi ni iki none wambabariye ko niko wowe basi reka ipantaro nzayikuzanira. Oya taka kuramo cya n'ipantaro nyiguhe se byose kuramo wowe nambaye ubusa kandi imyenda yanjye wayiguriye. Urambonera baba mwahereye none si iki noneho kanze nkereke subwo. Oya ni inkweto ntabwo nayigusigira rega subwo urayijyanye. Ntayijyana ra si yanjye si yambunnye wowe mva itupa akagenda nanavuga niki nawe ubu kare kakwiyemeye ushaka. Yari yanyemeye avuga ngo rwose nkuniye ngo yayikuye ehe ngo akora muri banki. Umuntu ukora muri banki se baraza bakamwambura imyenda mu nzira. Oya sha n'ubundi byose ni twebwe ngwino sha. Kandi ni yawe rwose umva. Njyewe iyo nanibagiye no njyewe nkubwira ngo navuye Dubai kwigurira imyenda. Ntabwo mba nkubeshya njyewe ni bareka babwire rero iyi myenda narayikunze. Ingora. Rwose tugomba kujyana ubwo nyine ntabwo bindeba. Erega n'ubundi aka ntagafeke. None se urasize se barakujyanye se reka genda woriye imbwa. Ahubwo ngubu no kukababarira kakangenda inyuma nikosa ubu nata nkashota aka ni n'imbwingiye rwose twigendere rero nukomeza kunshyira mu kanwa kawe ntubishere wawe ahubwo kashyiremo metero nk'eshanu kuko ibintu ndi bugakore ni nkafata Yakijama wana mutize byeza nuragize ugiye kwirirwa gutereta myenda yanjye reba ukuntu nambaye byonyine reba. Kuramo mereza. Si ibintu none ndi gukora nabyo ni ibiki? Kuramo. Ariko si ibintu uri gukora ni ibiki wa? Oya kuramo vuba vuba. Kuramo. Kora yinyambuye imbere ya sheri. Kuramo. Ubuse n'agakweta. Mereza kuramo vuba vuba. Nani ibi ni ibiki? Natwe ubundi abahungu ndi gukora nabo ni abahungu nyabaye. Gira vuba. Abahungu b'imbwa nkamwe ubundi mwajyaga he? Kuramo vuba vuba nge. Ase ibintu wari kumbwira ni ibiki? Uzi ukuntu berewe gutyo wamba. Kuramo. Erega imyenda zanyu urayikuye. Ariko noneho ni nawe ibereye cya. Uzi ni kubera. Reba ariko ndeba neza ndeba. We ntabibona se. Cyo uri mwiza wa muhungu. Narayikuye ahantu kure. Biragaragara. Iyo. Dubai wenda nyine. Dubai. Nuko indege yari igiye kunyicira hariya muri Amerika. Njyewe ngwe guhingura n'abantu kabutura nindajyana n'akabuye umuginga namuhaye imyenda. Njyewe basingaka mpereza imyenda. Wewe ngutize ni gute ngutize ukanjyana ibyawe? Oya mpereza kuramo. Kuramo. Ariko si ibintu nahuriye ibintu aka gahungu nagakene bana ni gute mukuramo. Kuramo nanjye byaranyobeye wana ni gute ngura imyenda imwe ukaza birantambiye burya kuramo kuramo rwose nakuntu mwanaguze imyenda ubundi ngiye abahungu b'imbwa ngiye baranyobeye ngiye abahungu b'inasi bw'abantu baburetse ariko nawe uze ndimbwa ko ndetse icyari ibintu mwari baburetse no kuri ngiye nta sheri nkeneye ni gute ngiye ntabwo imyenda yanjye ntabwo ndimbwa ariko nyine uri mpereza imyenda yanjye urimbwa se kuramo byose kuramo urimbwa itagira umurizo rwose oya nakuremo kote ryanjye nari muhaye rizima iduka yari rizima nakura none se adakuramo n'ibyo mpereza utwanjye oya namereze mujye muteretwa n'abahungu b'abakire mpereza kuramo n'ipantaro kuramo ariko koko iki Yesu ngo we zangura atachi nzari kugura wana ugire ku ni ubwenge bari none ya myenda irakubereye bari kaboga keza nawe uri mwiza seriye kandi ega ndi n'umukire ga utambona wakize icyo ukize icyo ntakingo iki kuramo we bana se koko kuramo imyenda se nze hari imikino uri kubona hano ni kumutiza wewe urantiza we kuramo kugira gusa nawe ugenda neza nimba wantize reka nimba unije. Ubusore bw'iki gihe noneho ariko nizere ko yari iyawe. Oya gira nyizera ubundi gihe ibintu biba ari ibya nyirabyo. Nese ubwo baza kukugutira bakubwira ngo ubundi gihe ndi umuntu ugira ubuntu uri kubona nk'ubu nyikundiye ukanyikundira ukaba uwanjye umuntu uzegukana iyo myenda njye niwe nzajyana pe twigendere monamu jewe icyambere nuko nzagutetesha nanjye nibyo nkenerega ese buriya buhungu bwakwiyemeragaho ntambwiraga ngo wakora muri Dubai nkareka mu mabanki iyo baba we iyi myenda njye nanakwerekana fagitire kabisa aho nawe wayiguriye ngo muri Dubai njye iyi myenda ubwo mperuka New Delhi niho nayiguriye n'ubwo baba bavuga ushatse nakwerekana fagitire kuko ni iyanjye yesu we aho kuratura nakeye ubundi ibi ni ibintu byanjye nuko wowe utabizi.